Banyarwanda kazi bavandimwe impunzi z'abanyarwanda nshuti z'u Rwanda kuri itariki garuka mwaka isi yose yizihizaho umunsi mpuzamahanga wahariye kuzirikana ku burenganzira bw'impunzi Minisiteri yo gucyura impunzi no guca impamvu zitera ubuhunzi muri guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro ifasha uyu mwanya ngo ibagezeho ubutumwa bwihariye bukubiyemo ingamba zikwiye gufatwa ubuhunzi abanyarwanda b'ingeri zose bamaze imyaka irenga 60 burangire ndetse n'impamvu zose zitera ubuhunzi mu Rwanda zicike burundu abanyarwanda kazi mpunzi z'abanyarwanda umunsi mpuzamahanga wahariwe kuzirikana ku burenganzira bw'impunzi wemejwe tariki ya 4 Ukuboza mu mwaka w'2002 uyu mwanzuro washyizwe mu bikorwa tariki ya 20 Kamena mu mwaka w'2001 igihe hibukwaga imyaka 50 y'amasezerano y'ishami ry'umuryango w'abibumbye yo kwa 28 Nyakanga 1951 yemeraga ubuhunzi ikibazo cy'ubuhunzi kikaba gikomeje kubera isi yose ingutu kuko umubare ukomeje kwiyongera kubera amakimbirane n'intambara hirya no hino ku isi Magingo ya umubare w'impunzi ku isi yose ishami ry'umuryango w'abibumbye gita ku mpunzi utangaza ni 31,575,589 naho umubare w'abavuye mu byabo kubera intambara mu bihugu byabo ukabugera kuri 58,352,037 bose hamwe bakaba bagera kuri 89,927,626. Igitangaje muri byo ni uko uyu mubare wagiye wiyongera bitangaje kuva mu mwaka w'1951 kugeza magingo aya aho kugabanuka nk'uko umuryango w'abibumbye wari wabyihayemo intego wiyemeza kugarura amahoro ku isi umubare wavuye kuri 2,115,111 b'impunzi mu mwaka w'1951 none magingo ya umubare w'impunzi ukaba warikubye inshuro zisaga 15 biteye kwibaza byinshi ku ruhande rw'u Rwanda seho gifashe bite Nubwo leta y'agatsiko ka FPR inkotanyi nyirabayazana w'ubuhunzi mu Rwanda nta kitakoze ngo isibanganye ikibazo cy'ubuhunzi mu Rwanda ikoresheje amayeri yose aho ifatanyije na HCR batangaje ingingo ihagarika ubuhunzi ku banyarwanda clause de cessation du statut de réfugié rwandais ikibazo cy'ubuhunzi mu Rwanda kiracyari ingora abahizi Magingo ya umubare w'impunzi z'abanyarwanda nibura umuryango w'abibumbye wita ku mpunzi wemera ugera ku 282,465 harimo abari muri Afurika bagera ku 270,707 Amerika 336,676 Uburayi 270,780 Asia na Pasifike 309 gusa uyu mubare uhabanye n'umubare nyawo w'impunzi z'abanyarwanda zatataniye ku isi yose kuko muri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo yemera ko ifite impunzi zisaga 249 guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro binyuze mu bushakashatsi yakoze yemeza ko umubare w'impunzi z'abanyarwanda ukubiyemo abemerewe ubuhunzi bakaba abenegihugu b'ibihugu byabakiriye refugiés sous citoyenneté des pays d'accueil abemerewe ubuhunzi bakaba abaturagihugu b'ibihugu byabakiriye refugiés sous résidence permanente impunzi zemewe na HCR refugiés sous statut impunzi zigishakisha ubuhungiro le demandeur d'asile
n'abatarajya kwigaragariza umuryango w'abibumbye ushinzwe impunzi cyangwa se ababuze uburyo bwo kubikora bose hamwe bakabakaba miliyoni ebyiri. Uyu mubare kandi ukomeza kwiyongera uko bwije n'uko bukeye kuko impamvu zitera ubuhunzi zihari kandi zikomeje kwiyongera mu Rwanda. Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, bavandimwe, impunzi z'Abanyarwanda. Nyuma yo kubagaragariza uko ikibazo cy'ubuhunzi giteye, birakwiye ko uyu munsi koko udutera gutekereza bihagije, tukinjira mu mapfundo yacyo kandi tugapfundika ingingo. Kwizihiza umunsi wahariwe kuzirikana ku burenganzira bw'impunzi, si ukwishimira ko abanyagihugu bagakwiye kuba bari mu gihugu cyabo, bakwiye imishwaro hirya no hino ku isi, bamwe bakaba barara rubunda mu buzima budakwiye ikiremwa muntu kubera guhigwa cyangwa se irindi totezwa rikorerwa inyoko muntu itari kuri gakondo. N'uburyo ahubwo bwo guhurira hamwe tugahumurizanya, tuzirikana ubuzima bubi impunzi zibayemo hirya no hino, harimo kutagira aho baba, kutabona ibibatunga bihagije, guteraganywa no guhohoterwa, babuzwa epfo na ruguru, kwimwa ibyangombwa by'ubuhunzi ndetse no gusubizwa mu gihugu bahunze ku ngufu kandi impamvu zatumye bahunga ntaho zagiye. Ni umwanya mwiza kandi wo kongera kwibukiranya ko aho turi hirya no hino mu bihugu byatwakiriye atari iwacu, ko ubuzima twaba turimo ubwo ari bwo bwose, ibyo twaba twaragezeho byose bishobora guhinduka ubusa igihe icyo ari cyo cyose, ndetse abanyagihugu b'ibihugu byatwakiriye bakabifata kuko abenshi batubona nk'abantu baje kubavundira no kubasahura ibyabo. Akaba ariyo mpamvu iyo dutangiye kugira icyo tugeraho baduhutaza kuko ntibabishimiye kubona dutera imbere. Ni uburyo ndetse twakagombye kuganira ku cyakorwa ngo dushyire hamwe imbaraga zose dufite, dushaka uko twasubira mu gihugu cyacu kandi mu cyubahiro, tugafatanya kucyubaka mu buryo bunogeye Abanyarwanda bose. Byongeye kandi ni umwanya wo kwibuka impunzi zishwe kandi zikomeje kwicwa mu bihugu bitandukanye, zishwe n'agatsiko ka FPR Inyenzi Nkotanyi gatoteza abanyagihugu kakabakurikirana n'aho bagahungiye. Ntitwakwibagirwa kandi kuzirikana impunzi zihohoterwa mu bihugu zahungiyemo, urugero rukaba igihugu cya Malawi na bimwe mu bihugu by'i Burayi, aho zifatwa zigasubizwa mu Rwanda gukorerwa iyicarubozo kandi zari zizeye umutekano n'ubutabera aho zahungiye. Iri totezwa ridasanzwe mu mateka y'ikiremwa muntu rikorerwa impunzi z'Abanyarwanda cyane abo mu bwoko bw'Abahutu, ryageze n'aho Abanyarwanda baburanye bakagirwa bere cyangwa se bakarangiza ibihano byabo bagafungurwa n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha ishami rya Arusha, babura igihugu kibakira, bimwa batyo uburenganzira bwabo bw'ibanze bwo kuba mu miryango yabo. Ubwo aka karengane kazitwa iki mu mateka y'ikiremwa muntu? Tubazirikane. Ntitwabura kandi kuzirikana ibihumbi by'Abanyarwanda nabo bari muri gakondo nk'impunzi, bakaba barangajwe mu byabo, barara rubunda ndetse batanafite amahirwe yo kuba bahunga ngo basange leta yabo ikorera mu buhungiro bibonamo, kubera kutibona muri leta mpotozi ibabuza amajyo n'amaza, kuko n'ubigerageje
yitwa urwa Kizito Mihigo. Banyarwanda, banyarwanda kazi, bavandimwe impunzi z'abanyarwanda, nshuti z'u Rwanda. Insanganyamatsiko ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku mpunzi ku isi HCR byateganyije ko tuzirikanaho uyu mwaka iragira iti: nubwo turi kure ya gakondo haracyari icyizere. Insanganyamatsiko nk'iyi iryoheye amatwi, iyo umuntu ayumvise yatekereza ko koko buri muntu wese wakuba ubuhungiro mu gihugu runaka afite ubuzima bumuha icyizere cy'ejo hazaza. Nyamara siko bimeze. Twiboneye n'amaso yacu ko impunzi zitareshya, kuko uburyo impunzi za Ukraine zidafatwa kimwe n'izindi mpunzi ziva mu bindi bihugu, cyane cyane abakomoka muri Afurika, abanyarwanda bo bazi neza uko HCR yabatereranye, yemwe ikanabagambanira ifatanije na FPR Inkotanyi, ubwo yagendaga yorohereza ingabo za Killing Machine kugera aho impunzi ziri muri Congo bakicwa irebera. Kuri inshuro ya gatatu guverinoma y'abanyarwanda ikorera mu buhungiro yizihiza uyu munsi, yisunze iyo nsanganyamatsiko y'umuryango w'abibumbye, yifuje ko impunzi aho ziri hose zazirikana ku nsanganyamatsiko igira iti: twizeye bidasubirwamo gutaha muri gakondo, twese tubiharanire. Twabibutsa ko umwaka ushize twazirikanye ku nsanganyamatsiko igira iti: tumenyane, dushyire hamwe, duharanira kuva mu buhungiro. Izi nsanganyamatsiko rero zikaba zuzuzanya. Byari bisanzwe rero ari akamenyero ko kuri iyi tariki ya 20 Kamena abatuye isi yose bizihiza uwo munsi bazirikana ku mpunzi aho ziri hirya no hino ku isi. Uyu munsi bakaba bawizihiza bakora ibiganiro mbwirwaruhame, imbyino, indirimbo, imivugo, ibisingizo n'indi myiyereko inyuranye kandi iryoheye amatwi n'amaso, ariko itanga ubutumwa bujyana n'insanganyamatsiko yateganyijwe. Hari n'abahitamo kwerekana ingorane z'impunzi bakizihiza uwo munsi mu myigaragambyo, berekana ibitagenda byakagombye gukosorwa. Nk'uko mubibona, uyu munsi twifuje kubagezaho ubutumwa budufasha kuzirikana ku gaciro kawo, kuko umunsi nyirizina guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro yagennye ko hazaba igitaramo cyo kuganira ku kibazo cy'ubuhunzi n'ingamba zafatwa ngo gucike burundu mu rwatubyaye, ari ku wa 25 Kamena mu mwaka w'2023 saa 12 z'umugoroba ku isaha ya Kigali na Paris. Murararitswe rero ngo muzaze tuganire na Perezida wa Guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro. Nubwo umunsi utaragera ngo duce akabogi dusangire ijambo, nifuje ko mwanyemerera nkagira icyo ngarukaho Guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro yakoze kandi ikomeje gukora ngo igarurire icyizere impunzi ko gutaha biri hafi kandi ko bagomba kubigiramo uruhare. Icya mbere, ubuvugizi n'ubufasha ku mpunzi zitandukanye zihura n'akarengane cyangwa ziri mu kaga kubera kubura ubufasha bw'ibanze zakagombye kugenerwa n'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku mpunzi. Aha twavuga ubufasha bwahawe impunzi ziri muri Congo Kinshasa, haba ku banyeshuri n'imwe mu miryango yabo.
cya kabiri gushyiraho pasiporo y'impunzi hagamijwe gukemura ikibazo cy'ibyangombwa ku mpunzi nyinshi zavukijwe amahirwe yo kubihabwa mu bihugu zahungiyemo bakaba bafatwa nk'abatagira igihugu. Ibi bikaba bigenda bitanga umusaruro kuko bamwe batangiye kuzikoresha bashobora kwakira cyangwa koherereza amafaranga kandi mbere bitarashobokaga. Icya gatatu, kuzirikana no gushimira bimwe mu byiciro by'impunzi byasaga nk'ibyibagiranye cyane ingabo z'igihugu zitanze kandi zikomeje kwitangira abanyarwanda b'impunzi hirya no hino ku isi. Aha twatanga urugero kuri bamwe mu bahagarariye ingabo z'abanyarwanda bazamuwe mu ntera kandi icyo gikorwa kikaba kizakomeza. Icya kane, gushyiraho ishuri byahariwe guhugura impunzi kumva no kwitegura kugira uruhare mu mitegekere y'igihugu bumva neza agaciro ko gushyira imbere inyungu rusange aho gukuza no gusimbuza abaturage bose inyungu z'umuntu umwe. Icya gatanu, guha uburenganzira impunzi aho ziri hose zikagira ijambo bagatobora bakavuga bakaganira ku mateka bakavuga ibyo FPR Inkotanyi yari yarababujije kuvuga mu myaka irenga 29 ndetse bakibuka ababo bishwe bunyamaswa ndetse bakaba banabaherekeza bakabashyingura mu irimbi cyangwa se urwibutso rwo kuri murandasi rwitwa Ruhuka Amahoro. Icya gatandatu, gushyiraho urwego rw'amakomine mu mpunzi hirya no hino ku isi ngo zishobore kwisuganya mu buyobozi buzegereye bishyire hamwe bunga ubumwe banahuza imbaraga zafasha guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro gukomeza urugamba rwo kubohora igihugu. Banyarwanda, banyarwandakazi, bavandimwe, mpunzi z'abanyarwanda, nshuti z'u Rwanda, ibi bikorwa tubagaragarije hamwe n'ibindi tutarondoye iyo bihujwe n'umwuka wa politike hamwe n'umwuka w'intambara urangwa mu karere byerekana ko nyuma y'imyaka irenga 20 habaye amahano ya jenoside mu Rwanda abantu bagahunga bakaba barasanze abandi bahunze mu myaka y'1962 ntibashobore gutahuka ndetse ahubwo hari n'abagihunga byerekana ko hari icyizere koko ko gutaha byegereje. Nyamara ntibizikora, birasaba ko inzego zose z'ibyiciro by'impunzi zihagurukira rimwe zigashyigikira guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro nk'uburyo bwizewe kandi buhagije mu kugaruza gakondo twambuwe n'abavantara. Uko gushyira imbaraga hamwe bigaragarira mu gutera inkunga ikigega cy'amahoro no kwitabira politike n'ibikorwa bya guverinoma dushyira ku ruhande ibidutanya byose tumenya umwanzi kandi twirinda kwivanga nawe. Ubu nta kwibeshya bikiriho mu mpunzi z'abanyarwanda kandi guhitamo biroroshye kuba hamwe na guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro cyangwa gukorana na kiringi mashini. Nkaba rero nshoje nongera gushimangira ko guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro iyobowe na nyakubahwa Perezida Thomas Nahimana na nyakubahwa Minisitiri w'Intebe Marine Uwimana n'abandi ba ministre dufatanyije kimwe n'abandi bose biyemeje kudufasha twese duhangayikishijwe n'ikibazo cy'impunzi z'abanyarwanda natwe twese tubarizwamo kandi mbizeza ko kiri kuvugutirwa umuturambye. Murakoze, murakarama.